Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abaho umugisha abarinde, Uwiteka abaho umugisha abamurikishiriza mu maso ye abagirire neza, Uwiteka abaho umugisha abarebe neza abahe amahoro. Iki kiganiro rero nagiteguye mu buryo bwo kugira ngo mumenye uburyo mushobora kwiruhura mu mubiri, mumenye uburyo mushobora gufungura chakra zanyu nanone mukoresheje guhumeka. Ikintu cyitwa pranayama ni ikintu cyiza cyane ni umuti w'indwara hafi ya zose ziba ku muntu, ndavuga hafi ya zose. Hariho respiration cyangwa guhumeka biba biri normal bisanzwe, umuntu ahumeka atanabizi. Hari guhumeka ubizi ubishaka ariko ubyitayeho. Hari no gutegeka guhumeka kwawe. Hariho no guhumeka uko wabiteguye kugira ngo ugire icyo uronkamo n'ibindi n'ibindi. Ibi byose tuzabireba, ariko mu bintu bivura stress, mu bintu bivura kanseri, mu bintu bigabanya indwara z'umutima, mu bintu bigabanya indwara nyinshi guhumeka birimo, ariko ugahumeka uko wabigennye, uko wabyigishijwe, gutyo. Mbere y'uko twinjira muri icyo kintu, hari umuvandimwe wo muri groupe ya hakurya y'ubuzima, groupe yo mu Rwanda, witwa Jean Damascene Ngabonziza, yanditse ati mu kiganiro kuri Lilith havuzwemo byinshi. Hari inyandiko zivugwamo ko ariho amazina Lili na Liliane bituruka, bakarangiza babuza ababyeyi kwita abana babo ayo mazina. Ati hakurya y'ubuzima abishoboye yanaduha zaburi zivugwa iyo umugore agiye kubyara. Naka kantu rero nagira ngo nsubize uwo muvandimwe. Nagira ngo muvandimwe nkubwire ko icyo uvuze koko nicyo. Amazina menshi dufite yavuye iyo ngiyo ngo ni amakirisitu. Barangije bafata amazina yacu muri bwa bujiji bwacu n'ubugoryi, batubwira ko amazina yacu ari amapagani. Hanyuma batubwira yuko amazina yabo aturuka ku batagatifu runaka. Hanyuma natwe twirukanka tujya kwitwa ayo mazina y'abatagatifu. Iyo ufashe izina ry'umuntu ukarisobanura icyo rivuga, ugira agahinda. Ndabaha urugero. Mpereye ku izina ryanjye Claude. Abantu bazi Igifaransa neza muzi yuko hari verbe cyangwa inshinga yitwa claudiquer, iri impersonnel. Claudiquer ni ugutera isekuru, gucumbagira. Noneho mu Bufaransa hariya muri sinzi niba muri Auvergne bihari, muri Auvergne bihari, ariko aba Auvergne baho bahatuye hari inshinga bakunda gukoresha iyo bavuga ngo kanaka ngo il est en train de Claude, ngo iri Claude, ça veut dire iri Claudique. Bo babishyira ngo iri Claude, bashaka kuvuga yuko uwo nguwo arakodika, atera isekuru, agenda acumbagira.
urumva Claude ni utera isekuru n'ucumbagira. Aho umbwire yuko iyo nza kuba nzi ubwenge nk'iryo zina banarinyise ubundi data yari yaranyise amazina abiri y'Amanyarwanda nk'uko nanjye ariko nabikoze, ntabwo njya nimva nifuza yuko umwana wanjye yakwitwa izina ry'amahanga, sinjya mbyifuza, ni umuvumo. Nakura akaryishakira sava, gusa nzi ko atazarishaka kuko n'ubu ngubu ntiyaryemera. Ntabwo wabura umwimerere w'iwanyu ngo uronke umwimerere w'ahandi, ibyo bintu ntibibaho. Icyo uburiye iwanyu ntabwo wakiburira ahandi, burya ni ukubeshya. Ndashaka kuvuga iki? Ndavuga mu bintu by'umuco, ndavuga mu bintu simvuga ibya shuguri, mu bitandukanye. Kujya gushugurika ni kujya gushugurika, kujya guhaha byahozeho. Hanyuma rero uyu muntu yise umwana we Liliane n'urugero, iyo bashatse kurihina bakarishyira mu nyuguti ntoya bavuga Lili. Bite Lili nuko ni Lili. Wareba iyo daimoni nkuru yitwa Lilith n'ubusambanyi bwayo. Hanyuma ntabwo nciriyeho iteka abantu bitwa ba Liliane, mumbabarire, ariko muzarebe kabisa abakobwa bitwa ba Liliane, usanga abenshi bafite imyitwarire ntabona uko mvuga. Gusa hari abandi bitwa ba Liliane bitwara neza, ariko akenshi abitwa gutyo usanga bafite za ngeso na Lilith yari afite zamutandukanyije n'uwo bari bamuhaye Adamu. Donc ingeso z'ubusambanyi zifatika. Sasa niba wita umwana wawe amazina utabanje kureba n'icyo bivuga, ni ikibazo. Ubu twitwa ko twize, twitwa ko twasobanukiwe, ariko still turacyabikora. Aho ngaho rero ni ikibazo. Ngabonziza ndagushimiye, Uwiteka aguhe umugisha. Ndashaka no kugusubiza ku kibazo wavuze uti niyihe zaburi umuntu yavugira ku mugore utwite. Ubundi zaburi ndayiguha rero. Zaburi y'128. Iyi zaburi ubigenza gute? Sinzi niba hari ahantu wabona parcheme pure, parcheme ya papyrus cyangwa iki. Hano muri Afrika kuyibona biragoye, sinzi ko wapfa kubona parcheme. Ni imizingo y'impapuro bandikagaho, nuko. Ariko jewe n'ibintu ndabisimplifiya, nzi yuko Uwiteka adakora koko ikintu ngo ari iki ngiki. Ugenda ushake urupapuro rwa papier duplicateur, unyumve neza uko ugomba kubikora. Nakugira inama yuko aho uri bugure urwo rupapuro ari wowe ugomba kurwikoreraho, urucuruza ntarukoreho. Ako kantu sinzi niba ukumvishe. Ucuruza impapuro aho ujya kurigura ntarukoreho. Yewe binabaye ngombwa wakwigurira kantuza rame yose ya papier duplicateur, ukaba ari wowe uyipfundurira. Cya gifuniko cy'inyuma ukaba ari wowe ukivanaho ugatoranyamo. Donc ukaba urupapuro rwa mbere, urwa kabiri, urwa gatatu, urwa kane, urwa gatanu, urwa gatandatu, karindwi ukaruvanamo. Wamara kuruvanamo ukandikaho zaburi y'128. Wamara kuyandikaho ukoresheje ikaramu y'ubururu, zaburi y'128 itangira ivuga ngo cantique de degrés, heureux tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies. Tu jouis alors du travail de tes mains, tu es heureux, tu prospères. Ta femme est comme une vigne féconde dans l'intérieur de ta maison. Et dans l'intérieur de ta maison, tes fils sont comme des plantes
d'olivier autour de ta table. C'est ainsi qu'est béni l'homme qui craint l'Éternel. L'Éternel te bénira de Sion et tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie. Tu verras les fils de tes fils. Que la paix soit sur Israël. Urumva nyine bagiye niyo tuvuga za zaburi bo bagiye bacomekamo za Isirayeli za Jerusalem za kubera iki colonisation. Iyi psaume donc umurongo wa mbere kugera kwa gatandatu nibisuvuze mu gifaransa sindi bisobanure gusa muyirebe mu kinyarwanda, hanyuma numara donc urayandika kuri rwa rupapuro, ariko hejuru urandika n'ikaramu itukura, nkandi ushyira adresse, urahashyira amazina yawe, hanyuma ushyireho ngo na urugero niba nabonye witwa Ngabonziza Jean Damascene sindibuka, nuko urandika amazina yawe, numara kuyandika urebe hahandi hagana ku matariki wandike uti Jean Damascene Ngabonziza, to kurandika ahambere Jean Damascene Ngabonziza na Marie Rose Mukamana. Uwiteka abarindire, umve neza, Uwiteka abarindire urubuto. Nurangiza urabyandika n'ikaramu itukura, nurangiza ufata ikaramu y'ubururu wandike zaburi hasi yose, nurangiza hasi wandike ngo ainsi soit-il cyangwa wandike ngo bibe bityo n'ikaramu nanone itukura. Ndasubiramo, uragura rame ya papier duplicateur. Impamvu kugura rame ari byiza ko kaga karito ka papier duplicateur nuko ibifunitse itarakozweho n'intoki z'umuntu, yaravuye mu mashini ijya mu gipapuro, nta energy y'umuntu iba yarakozeho. Nuko numara kuyigura urayifungura ugeze mu rugo ku meza uri wenyine, hanyuma uvaneho cya gipapuro, ubare urupapuro rwa mbere, urwa kabiri, hama ufate urupapuro rwa karindwi urushyire imbere yawe. Uraba ufite ikaramu itukura n'iy'ubururu, hejuru wandikeho Ngabonziza Jean Damascene na Marie Rose Mukamana, Uwiteka abarindire urubuto. Nurangiza wandike uti zaburi y'128 uyandike yose. Nurangiza nugere hasi, ubwo hejuru wanditse n'ikaramu itukura amazina yawe n'umugore wawe, zaburi uyandikisha ikaramu y'ubururu, zaburi numara kuyandika uvuge ngo bibe bityo, ariko ubyandikishe ikaramu itukura. Nurangiza aka gapapuro, urupapuro uraruzinga uhera hejuru handitse amazina umanura hasi. Nurangiza uhere mu mbavu rw'iburyo rw'urupapuro uko maze kuzinga, donc urupapuro uhereye hahandi hejuru handitse amazina yawe, umanuye ujyana hasi, uraruzinzemo kabiri. Urarangije ufashe uruhande rw'iburyo bwawe uzinze ujyana ibumoso. Urarangije uhereye nanone ahari hejuru urongeye urazinga. Urangije ufata ahahera ibumoso uzinze ujyana iburyo. Nurangiza ako gapapuro ushobora kugafata ukagashyira mu kantu k'agasakoshi gatoya nka twa tundi abadamu bajya bashyiramo udufaranga, cyangwa twa dusakoshi duto cyane abagore bajyaga bashyiramo udutelefone twabaga dufite agashumi. Nurangiza ako gasakoshi umaze gushyiramo iyo zaburi, umugore wawe ayambare kugeza igihe azabyarira. Nanamara kubyara azayigumane nibura igihe cy'amezi 3. Ubwo rero uraba ukoze icyo twita umuti wa mugani. Nizere ko ngushubije. Gusa nanone sinaguhisha ko hariho n'amasengesho umuntu yavugira umugore utwite. Ayo masengesho nayo arahari. Urugero nshobora kukubwira ko zaburi ya 8 ishobora kugufasha mu kurinda abana indwara.
no kurinda amatungo yo mu rugo indwara. Ako ni agaciyemo. Nubona ugiye kugwa mu bishuko bimwe by'ubusambanyi n'ibiki byose jya uvuge Zaburi ya 9. Ubwo ndimo ndabakomeza kuko ubundi ubwo ngiye kubisubiramo kandi narabivuze. Nubona hari umuntu ukuderanja kandi ukubuza amahoro w'umwanzi jya uvuga 109. Gutyo utuntu nk'utwo ngutwo. Nushaka n'ibintu byinshi. Nushaka kweza imyaka jya uvuga 103. Nagira nkubwira ibintu byinshi. Sinzi niba bitari gutwara umwanya munini ariko nakakubwiye nanone icyo bita prière de protection pendant la grossesse. Isengesho wavugira umugore wawe mu gihe atwite. Iryo sengesho ni ryiza cyane. Bana b'Imana mujye musenga. Mujye musenga. Mwene iryo sengesho ni isengesho buriya nta kintu cyiza nko kubona urugo rushyize hamwe dusenga rwumvikana. Ni ibintu byiza cyane. Ndumva nagukopeza nkaguha n'isengesho wavuga. Rero iri sengesho ngiye kugukopeza naryo impamvu mbishyize ku rubuga nuko hari n'abandi benshi bari muri iyi ka batwite bagize gute bafite abagore batwite. Ubwo ngubwo Uwiteka yabageneye ibyanyu uyu munsi. Yego bya bindi byo guhumeka n'ibiki iyo mihumetso turejyamo mu kanya. Reka tubanze twite ku babyeyi bacu batwite. Iri ni isengesho abantu bavuga bari kumwe, umugabo n'umugore. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, njyewe nabonye iri sengesho biba byiza ko murivuga muhagaze, hanyuma umugore agafata agashyira ibiganza bye ku nda ku buryo intoki ze ndende umusumba zose zigenda. Ni ukuvuga ngo ibikumwe birahura, intoki zikurikira ibikumwe bigahura, hanyuma na musumba zose zigahura. Usa nkaho ushushanyije triangle icuritse. Hanyuma uko binaje muvuge ngo triangle ngo twarahabye kabisa. Nuko rata madamu utwite ikorere gahunda. Urahuza ibikumwe hama intoki za musumba zose zigende zihurire ku mukondo neza. Umugabo wawe araguturuka inyuma ahagaze ashyira ibiganza bye hejuru y'ibiganza byawe. Hanyuma mutangire iri sengesho. Ikindi nakongeraho iri ni isengesho mwajya muvuga buri munsi. Ni isengesho kandi mwavuga kuva ku munsi wa mbere mwamenyeho yuko umufasha wawe afite urubuto atwite. Iri sengesho mu buryo ari rirerire nibazaga niba ndisomye mu Kinyarwanda ndabisobanura se neza maye, ariko reka ndivuge mu Gifaransa hama ndabivuga mu Kinyarwanda. Iravuga ngo ariko je pense que Ngabonziza waza kumbwira akose nimbikubwira umwanya ndawubonara sigaye ntinya gutanga rendez-vous. Ushobora kukubwira ngo uze kunyandikira hanyuma ukambura. Reka dusenge iryo sengesho, dusenge uhoraho Uwiteka Imana yacu. Riravuga ngo maze nsome imvuge n'ijwi ryiza cyo kuba ryiza gahoro. Riravuga ngo Père éternel, par ton amour infini, nous sommes nés tous les deux pour vivre sous la puissance glorieuse de ton ciel ouvert en notre faveur et en faveur de notre enfant en conception. Aujourd'hui, dans un esprit renouvelé,
Une pensée spirituelle neuve, nous voyons ton royaume céleste et ta puissance divine, libérer ta force créatrice et bienveillante sur l'enfant en formation dans le ventre de ma femme. Umugore we aravuga ngo dans mon ventre. Oui, j'ai dit, quand nous disons, avec conviction que les cieux sont ouverts et que tes anges, Seigneur Dieu, descendent et montent pour accomplir une protection et une mission surnaturelle sur notre enfant en devenir. Tu agis maintenant. Comme le dit Jésus en Jean 1, 51, vous verrez le ciel ouvert et les anges de Dieu monter et descendre. Nous croyons tous les deux que la puissance de résurrection agit maintenant sur notre enfant et que cette bénédiction sera véritable jusqu'à ses premières larmes de vie sur la terre. Seigneur, nous te remercions ensemble pour ton action glorieuse qui détruit les œuvres du diable et qui fait que notre réalité terrestre parentale concorde avec tes réalités célestes. Nous croyons que ton royaume existe sur terre comme au ciel, spécialement aujourd'hui dans notre enfant en conception. Soyez glorifiés, Seigneur, Dieu tout amour. Amen. Hariya ngo ubwo ngubwo ndaje ngo naryo nsobanuye. Ngabo nziza Jean Damascene uze kunyandikira ndarikoherereza. Akareka. Aha, hari narisobanura ngaricurika ugasanga amagambo arimo afite agaciro ndayahinduye ibiki. Ngabo nziza niba utanazi igifaransa birashoboka, bamwe twabaye anglophonize twashobojemo indimi z'ubucuruzi nuko, ariko muri iki gifaransa rwose hari amagambo ushobora gusobanura nabi ugasanga wowe uko urivuze nabi kandi biturutse kuri jyewe. Pardon. Ndaza kureba uburyo nariguha, hanyuma noneho nawe uzashaka uburyo uzarisobanuza ku bahanga mu kinyarwanda kundusha. Ikinyarwanda ndakizi, ariko kubivana mu kinyarwanda mu gifaransa mbijyana mu kinyarwanda oya. Nibuka upinga ko ntazi ikinyarwanda uzumva imivugo ngiye gushyira ku rubuga rwanjye rwitwa utomvokoye, uzaryoherwa wifate muzuri. Iri sengesho muvandimwe wanjye ni ryiza cyane, ujye urivuga n'umugore wawe buri munsi, aho ubimenyeye nyine, petetere ko ubitekereje ko bimbaza umugore ageze mu mezi yo hejuru yegera kubyara, ariko byose ntacyo bitwaye. Uwiteka agushoboze umugore wawe aruhuke amahoro. Igihe cyose kizagera yuko agomba kuruhuka akabyara umwana mwiza uzakorera Uwiteka Imana Nyiringabo ise umubyara mu buryo bw'ubugingo. Ngayo nguko iryo ryari isengesho. N'abandi bashobora gushaka amasengesho mu bintu runaka najya nyabaha, ariko mwarabibonye nkunda gutanga randevu sinzubahirize kubera ko buri umwanya bigahinduka rero big deal, ababishoboye bakabihindura ikibazo. Ubwo rero ntabwo nabwira abantu bose ngo banyarikire ngo nzayaboherereza, ariko byari bikwiye. Byari bikwiye pe. Umuntu nuko aba yabuze uko abigenza nyine, nta kundi. Reka turebe uburyo ya mihumetso rero, uburyo bwo guhumeka. Hari uburyo bwo guhumeka butuvura stress, kandi uburyo buhoraho. Nko mu gihe nk'ubwo abantu bari muri confinement, stress ziba zarazamutse, abandi zatangiye kuzamuka kuko bazi ko bagiye kuyijyamo. Rero wakwikorera iyi myitozo ine buri munsi, cyangwa umwe muri iyo ngiyo, kugira ngo wicaginge wishyiramo akabaraga.
hari respiration cyangwa uguhumeka, iyo bita respiration abdominale, uguhumeka ukoresheje inda, n'ibintu bikiza ubwihebe no kumva ufite ubwoba, guhangayika. Yego, la respiration abdominale chasse les angoisses. Relaxation, plutôt respiration abdominale irwanya umunaniro, ivana déchets toxiques mu mubiri, ibisigazwa by'uburozi biri mu mubiri, byaba ni byasigajwe n'ibyo twariye, byasigajwe mu miti n'ibiki byose, ni ibintu byinshi bihinduka imyanda mu nda yacu. Uko uguhumeka kwawe kuzaba kwaguka, bikora massage ku nyama zo mu nda, kandi bituma ukora icyo bita detente neuromusculaire, za neurone zo mu myakura zikaruhuka. Hanyuma kandi bikora icyo bita oxygénation du cerveau, donc ubwonko bukagaburirwa mu mwuka, mu buryo bw'umwuka, simvuga umwuka mu buryo bwa esprit, no, ndavuga umwuka duhumeka. Ubwonko bwacu bugahabwa kugaburirwa umwuka mwinshi, noneho n'amaraso akajyamo ari menshi, bityo ukaruhuka mu mutwe. Ahangaha rero murabona abantu benshi ntabwo bize yoga. Muri iyo nzira abantu batizemo yoga, njye mgira inama abantu yuko bafata chaise. Murabona iriya ntebe ya chaise, iriya ntebe ya chaise wayigura cyangwa se urayifite mu rugo, igororotse, imeze neza, itanyeganyega, itakurya. Ndibutse kera ukuntu umuntu yajyaga yicara, wajyaga gusura nk'abantu, hanyuma wahagera ukicara kuri chaise ikaza kukurya, ukumva ugiye kuvuga igishinwa, ukumva ugiye kuvuga icyarabu n'igihinde, yose irakurya gukahira umwuka, ariko ukihangana. Bataha intebe ntikuriye baseka ngo akantu kari kandiye, wagera mu rugo ugasanga hajemo gahunda, wababaye bya hatari. Mushake chaise itazajya ibaruma. Hanyuma rero icyo ukora ni iki? Wicara kuri ya chaise. Ibi bintu ni ibintu byo gukora utuje, icyo ni icya mbere. Ni ibintu byo gukora udahaze. Nabonye hari abantu mwagiye murya bike y'ubundi, njye murya gakeya ariko inshuro nyinshi, ntabwo ari byiza. Cyangwa ibi ngibi ntabwo ari ibintu ukora upakiye nk'upakiye ingorofani igiye kwa rubangura, za zindi za kera, cyangwa se nk'upakira akabwana k'ingurube. Nibwo najyaga mbona bapakira abantu twari duteranyira hirya, bari baroye ingurube, nkajya mbabwira ngo zijyane hirya zitazanyicira inka, bakambwira ngo ahubwo inka zawe zifite amahembe nizo zizica ingurube zacu. Nuko tugahora duterana amagambo. Byaje kurangira bibaye ngombwa ko mbagurira ahantu bari kugira ngo izo ngurube zitazamarira inka. Ntukajye murya cyane. Noneho mu gihe utuje, mu gihe ugeze mu rugo uvuye ku kazi, twabonye yuko kurya neza ari ukurya ibiryo bikeya nimugoroba, kandi ukabirya mbere, nibura bishoboye burya warya saa moya cyangwa mbere yaho, ku buryo bigera saa mbiri, cyangwa saa mbiri ukaza kunywa nk'amazi, ukajya kwituma, ukaryama mu nda, nta bintu byinshi birimo. Izi exercice respiratoire ntabwo ari byiza kuzikora wijuse, nicyo nashaka kuvuga. Ntabwo ari byiza kuzikora uhumeka insigane hejuru y'ibyo wapakiyemo, wumva iburyo n'ibumoso birimo birwana, oya. Cyangwa ukeneye ko bakunyuza mu misoto, rwose jya uyikora mu gihe wumva mu nda nta bintu byinshi birimo. Ikindi, yikorera ahantu hari karume ku buryo nta muntu uza kukuderanja. Ikindi, niba ya chaise uyishyize hano imbere yawe, hashyira ururabo. Ururabo ni rwiza. Hari indabo zinakapta energy negative iri mu nzu, ariko ururabo wowe iyo urureba rutuma mind yawe ituza, rutuma mu mitekerereze yawe yamera neza, akaza mu rukundo n'iki. Hanyuma uricara kuri ya ntebe neza,
uyegamire, umugongo umeze neza, amaguru agende abe ntuyahine uyajyana kuri ka kandi bakandagiraho ko ku ntebe, ahubwo ajya imbere ku buryo aringanira, agakora angle ya dogere 90. Ni ukuvuga kuva ku gatsitsino kuzamuka kugera mu ivi ugakatuza ku kibuno. Donc uko wicaye amaguru abe nurangiza wicaye uko nguko, kuko tugiye gukora exercice respiratoire abdominal, umwitozo wo guhumeka dukoresheje inda. Ufate intoki zawe uzikikize uwo mudigi, uyu nguyu wanjye uri hano umeze nk'umudugudu. Nurangiza urakurura umwuka cyane kandi umunwa ufunze, uwukururire mu mazuru, ariko umwuka ariko usunika inda ijya imbere nkaho ari baro bakina. Ukurure cyane ku buryo akada kagenda kakabyibuka byumva. Impamvu ushyira ibiganza kuri yanda ni ukugira ngo uze kumva ukuntu imyitozo ukora ikorwa mu nda, ugomba kubyumva. Hanyuma urakurura uwo mwuka, numara kuba mwinshi cyane, inda wayireze imeze nk'iyo bapakiyemo ibijumba, umukozi twari dufite wabyitaga ngo ni bimbaju. Nuko umwuka numara kuba mwinshi cyane, wawukuruye uheze, urahita uwusunika, ariko noneho uwucishije mu kanwa, ari nako inda uyigarura. Ndasubiramo. Wicaye neza ku ntebe, wegamye neza, umugongo uri droit, umugongo ugomba kuba uri droit, uratuje, uri ahantu hatuje. Ufashe ibiganza byawe ubikikije iyo ntashima y'inda, hanyuma ukuruye umwuka cyane kandi ucisha mu mazuru. Hanyuma uko ukurura umwuka niko inda yawe uyisunika uyijyana imbere nkaho ari umupira bakina, ubone ko akada kafoye uko ukurura umwuka. Iyi ni sanse, ntabwo ari sanse mumenyereye mu buryo bwo guhumeka, kuko abenshi bakoresha intuza respiration thoracique, yakurura akazamura igituza n'iki. Aha ni ugukurura, nuko ukamera nk'uwihagisha. Hanyuma umwuka numara kuzura, urawusohora ukoresheje mu kanwa, ariko noneho utsindagira inda yawe uyegeranya nk'ushaka kwisonjesha, uyegeranye ibe ntoya, umwuka ujye gushira inda yegeranye yabaye ntoya. Usohora umwuka wose ushire mu bihaha. Nurangiza wongere wenspire, usunika inda nk'akadenesi, nk'akabaro. Hanyuma wongere usohore, dokora ukurura unyuza mu mazuru, wongere usohore unyuza hehe? Mu kanwa, ari nako wegeranya inda. Ikindi gice kiri buzemo hano rero, urongera ukurura umwuka, ari nako inda yawe uyigize imbere. Umwuka numara kukura wabaye mwinshi muri wowe imbere, uwugumane ubare ugeze kuri 4. Nurangiza usohore unyujije mu kanwa, ari nako ugarura inda mw'imbere. Numara gushiramo wose akadaho kabaye gatoya, ufunge ubare 4 nanone. Wongere ukurure unyujije mu mazuru, uredura inda yawe uyikwedura. Unyuze mu mazuru, umwuka numara kuba mwinshi hejuru, ufunge ubare 4, wongere usohore unyuze mu kanwa. Hanyuma n'inda ugira gute? Uyegeranya
nushiramo ubare 4 wafunze utarakurura gutyo. Iyi exercise uyikore iminota nibura hagati y'iminota 2, 3 n'iminota 5. Hanyuma rero araza gukurikiraho etape ya kabiri yo guhumeka. Ahangaha ndagira ngo sobanura akantu abantu bafite ikibazo mu myanya y'ubuhumekero, bafite nk'imiti bafata, wenda barwaye nk'igituntu, nubikora ukumva hari ahantu hakuriye uhita uhagarika iyi mwitozo. Nubikora ukumva ahantu hakuriye bihagarika. Bivuga iki? Hari ahantu muri wowe harwaye, ahatari hakiri igisebe cyangwa hakenyura umwuka. Gusa ni mwiza cyane. Ikindi, hari abantu bashobora kuwukora batwite. Abantu batwite iyo ubukoze ukumva ugize akantu k'isireri uhita urekera. Ikindi, umuntu uri mu mihango, uri mu bishoze n'ibishozeze, iyo ubukoze ni byiza, bituma utaribwa mu nda cyane kandi bituma bishira vuba. Ikindi, iyo ubukoze uri umuntu usanzwe umeze neza ukumva ugize isereri nyinshi cyane, ni ikikwereka ko wari wararwaye bikomeye, ba uretse hanyuma unywa amazi menshi. Unywa amazi menshi. Ikintu nshaka kuvuga nuko amazi, iyo bakubwiye ngo unywe litiro mu gitondo ukabyuka ukaruhayo litiro, ntabwo uba unyweye amazi, uba ufunguye ruhurura, ibintu bikagenda, ariko imyanda ntabwo ibigiye. Kunywa amazi neza ni ugufata ikirahure cy'amazi ukakinywa, hanyuma ukarindira iminota 15 cyangwa 20 ukanywa ikindi kirahure. Ni ukuvuga ngo urugero, mumara imyanda iba irimo cyangwa n'ahandi mu gifu cyangwa n'ahandi se simbizi, iyo unyweye amazi ari menshi agenda yirukanka agahita acaho akagenda, nta kintu gisohoka. Iyo unyweye ikirahure kimwe cy'amazi kimanuka gahoro gahoro kikagenda kinjira mu myanda aho iri hirya no hino, kuri paroi intestinale n'ahandi n'ahandi. Noneho bya bintu byari bifashe bigatangira kugenda byomoka. Uko bigenda byomoka kuko byoroshye, hakazamo ventilation ventrale. Ni ukuvuga ngo mu nda bwa bushyuhe burimo n'aya mazi yinjiye bitangira gupezanya kugira ngo habe determination yo kuvuga ngo ese umwuka ushyushye ni uguma mu nda cyangwa uyu ukonje ni wo ugiye kuganza. Akenshi birangira ushyushye wo mu nda ushyuhije y'amazi, noneho bikabyara andi mazi ameze nk'icyuya ahita amanuka kuri zo paroi intestinale, iyo myanda igatangira kugenda yiyomora. Ibyo bikorwa muri minota 20 igihe wari unyweye cya kirahure cya mbere, hagati y'intera y'ikirahure cya mbere n'ikirahure cya kabiri. Iyo unyweye ikirahure cya kabiri nacyo kiramanuka kikaza gahoro gahoro gifata ku bindi byasigaye byari byarigize ibisheshe, byari byarigize ibyondo byumye se, byari byarigize umucanga mu mara, hanyuma y'amazi akabyinjiramo. Yamara kubyinjiramo akongera nabyo akabyemura gahoro gahoro, ya bwa bushyuhe bwo mu nda bukaza bukabishyushya, ya ventilation ventrale ikabirabaye, hagatangira gutonyangamo andi mazi aturutse mu mwuka, nabikanje gutyo. Ikirahure cya kabiri jya kukimura ugiye kwituma, kwaza hashira iminota 20 ukamunyweye icya gatatu, hashira iminota 20 ukamunyweye icya kane. Impyiko zawe zimeze neza, urimo urazikorera isuku, umubiri wawe umeze neza. Icyo gihe ntabwo muzi yuko umuntu ahumeka no kunywa amazi. Burya mu kunywa amazi umuntu ahumekeramo bikomeye cyane cyane, ariko amazi burya aduha umwuka. Amazi ni ingenzi cyane, ni ingenzi cyane. Aha rero navugaga yuko iyo ukoze imyitozo uri umuntu muzima ukumva ugize isereri nyinshi, ni ukuvuga yuko muri wowe wabaye calciné, ntujya unywa amazi, wabaye nko mu gatushiririye. Unywa amazi, niba ngombwa ubanze unywa amazi umunsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu. Ikindi, mujye mupima ibiro mufite hanyuma mumenye amazi mugomba kunywa. Ariko jya imprekoniza yuko umuntu ubishoboye kuva ku myaka 20 kuzamura ntaba akwiye kujya munsi ya litiro 2.5 ku munsi. Ubishoboye wanazirenza, ariko ukagenda uzinywa etape par etape. Ntufate ngo gotomere ngenda byuka nka litiro 3 ku munsi. Ko ubigenza ute? Nabyutse mu ya mbere
hashize iminota 10 ngo litiro ya kabiri, no, urimo urakereya ruhurura ya mpazi mu nda, ntacyo uri gukora. Hanyuma turaza kujya kuri etape ya gatatu. Etape ya gatatu wenda ahangaha indi nama nabagira, iyo gusunika umwuka kwawe biba birebire cyane, ni nako detante yawe iba nyinshi, kuruhuka muri wowe, ni nako massage ventrale ikorwa cyane. Ikaba ndende cyane. Uko igenda iba ndende niko detante yawe iba nziza. Ikindi navuga ahangaha ni iki, ushobora no kwimagina yuko mu gukurura umwuka urimo wiyuzuzamo oxygene, umwuka w'umwimerere, kandi ukaba ari na energy positive, imbaraga nziza. Hanyuma ahangaha nshatse kugira ngo mushyiremwo ikintu kiri mentale. Ukuruye umwuka uciye mu mazuru, uko ukuriye niko akada ugasunika kajya imbere, hanyuma ukumva ko umwuka ukuriye ari umwuka mwiza, ari umwuka w'umwimerere, ari energy positive, ari imbaraga nziza z'ijuru, ukumva urabikuruye, hanyuma ukabigumana wa mwanya, ugahita utekereza uti ngiye gusohora ibibi byose bimbamo. Usunitse anakugarura yanda, kandi ugasunika umwuka ucisha mu kanwa, expiration ukayicisha mu kanwa, inspiration ni mu zuru, expiration ni mu kanwa, hanyuma niko ugarura yanda, ariko ugatekereza uti nsohoye energy negative zose, ndazisohoye, ndazirukanye. Ahangaha rero uba ukoze umuti, urimo urakora umwitozo wo guhumeka, ariko kandi urimo uranakora ikintu cyitwa kwirukana imbaraga mbi muri wowe. Dore iyi ngiyi ubu ngubu mvanzemo magie blanche, gutekereza gukurura imbaraga nziza mu mwuka ukuruye, ukinspira, ugasohora imbaraga mbi muri wowe. Iyi ni magie blanche ubwayo, ngiyi yo bahora batoka ngo ni bya satani. Ahangaha rero bavandimwe, uyu mwitozo umuntu nibura buri wese yarakwiye kujya awukora nibura kabiri ku munsi, nibura kabiri ku munsi. Mu kiganiro kiri bukurikireho ndaza kubabwira icyitwa respiration thoracique, ifungura mu gituza, igafungura n'amarangamutima mabi akagenda. Abantu bahora bari tendu, baba bafite ibintu bya oppression au niveau de la poitrine, bakumva bararemerewe, ni ibintu bihita bishira rwose. Iyi respiration thoracique ni nziza cyane ku bihaha no ku mutima no ku bwonko, ibyo bintu bitatu, ku bihaha, ku mutima no ku bwonko. Iyi ngiyi inabarinda kugira bya thrombose n'ibiki byose, imitsi ijyana amaraso mu mutima yazibye, nagize shite, no, ibi ngibi birashira rwose. Ikindi navuga nuko plus ukora exercice respiratoire, plus ubuzima bwawe buba bwiza, plus ibitekerezo byawe bijya ku murongo, niko ugenda wegera isanzure uri ryo nawe. Ngaho nguko rero ndekeye aho ngaho. Uwiteka abaho umugisha abarinde, kandi Uwiteka abaho umugisha abamurikishirize mu maso he, abagirire neza. Uwiteka abaho umugisha abarebe neza, abahe amahoro muri iki gihe isi na ba nyirayo
ndavuga abana b'umubi na shebuja ise, barimwo babakorabukozi, barimwo babakora uko bishakiye. Uwiteka rwose abarinde. Mwihangane, mwihangane.